Yes, okay. In association with WWE Studios. Ukamenya neza cyane ko bakuzana akantu tuza tuvuna neza dukonyera mu mavi. Uko twatangiye kandi hari imvura yagwaga. Amazi ashoka. The Marine 2. Ini marine ngiye kukwerekana no sasa nkayikuzana hano hantu. Yankurikira neza cyane. Barakwereka uko amazi ashoka hano hakuno. No dutangire neza cyane ndajya gukurikira akantu ko bwenge. Hari imbunda yagwigwa aho hantu. Yankurikira. Hari piste yaguye ukwigwa abana nkuko bamera. Hari umwana waje aratoragura turapfuye aturagatangira ahita tunga muri mugenzi we. Donc kuri cyo kurutangira akantu nkaka ngaka urumva asoza umwaka mbasho umwana akurayo cyo kurasa ne bikinisho bana batangiye gukina imbundi hanutse kumba hivuye ivuye abaryamye amajanja ni The Marine kabiri durahivuye abaryamye abana batojwe bumva umwuga bari ku butumwa Journey to the Center of the Earth. That was classic. Gabo ni babiri ngo ari kubundi umugore we yaguhise mate bari kuganira bari ko bari no ku butumwa byankurikira yagutoranyije ati kumba aho bari hejuru aho bari hirya gato mukagigi hari imodoka zavuye yankurikira hari ziri kuzatangiye kumenyekanisha Bravo, this is Sierra. We have a black SUV. Uyu ni Sierra, hari imodoka ebyiri zije. Reka dukurikire tumenye ibyo zizanye. Bari ku butumwa yankurikira barazikurikije amaso kumbi baba nabo baracyakina hasaho imodoka niyo ziri kwerekera abari ku butumwa hari imodoka bicengeyemo umva duhindure position we gonna go yankurikira bagomba guhindura position bakajya aho bitegeye imodoka zigomba guparika bakamenya ni iki kigenza zino modoka yankurikira neza cyane gaba ukibona izina ngo Just Van ukamenya ko kayoboye n'umuntu ufatika kandi kari gusobanurwa n'undi ufatika bahindiye position ngo bajyana ubitegeye bamenye ko sino modoka zizanye iki we sniper ngabo ni babiri bajya yitegeye imodoka zikomera kwinjirayo zizanye iki niyo mpamvu ngatangiye gutya akantu k'umuriro baba barakakwimye kuri YouTube nje kwa rwa rukundo ngukunda nkavuga inteka nkaguha ariko ubundi bitwaye iki cyambe se ukora subscribe umva akakanya banza ukore subscribe nkomeze urakoze cyane kwereka bajya hitegereye n'aba snipers ni babiri bana batojwe bumva murimo turi ngaba kumbe muri ya modoka harabavuyemo basore n'ugutyo bambaye ni bantu ki hari ibyo batende gupakurura turapfuye uyashyiraho imera rebe bakuyemo iki ibi ni ko kureba Bravo, this is Sierra. Uyu ni Sierra tumaze kwemeza neza ko ari intwaro bazanye abantu turi kureba bazanye intwaro ko bari aho kakana kavuyeho kakiniraga kaza no hejuru ngo bakweme intwaro abantu bari kugenza hari intwaro ngo bazanye hakuno dore wavuye wundi uyu wamubonye Unreal. ibi ntago byumvikana Rio ntago ari ibyanye byo umuntu wabonye barikanga ni umusaza runaka wabonye bikangamo What the hell is that guy doing here? Bajya gukora ikintu hakuno New target of opportunity. High value target Sinan Al-Hadi. aka kanya Sinan Al-Hadi turamufite neza cyane mu bipimo byacu kandi niwe muntu w'ingenzi utugenza bahise babonamo mu bipimo muri target zabo ngo Sinan Al-Hadi ndetse ngo no muntu bashaka cyane kurusha abandi bose bari hakuno bimeze biti Identity confirmed, Sierra. You have execute authorization. Please. umva mufate position neza cyane hakuno baracyabayobora Another shot. It's your call, but we're out here alone. batangiye gupakurura zambuye bakiraho kana kakubise bati barakikanga umva ucece kugira ibanga nayo ndaryumaho namwe muceceke nayo nje kwihagarika rwavumbara kwereka basubira ku birindiro hari abantu bariho 6 visible targets. dufite batandatu muri target zacu If they get their hands on those boxes, it's gonna get hot up here. batandatu barabafite gore na Sinan Al-Hadi Sinan Al-Hadi ngo arasohoka dore ngo turamufite noneho sasa ngaho
ho nanje ashyushya urutoki abaratse umuntu kuvuga ngo kora subscribe share na like comment ndazikeneye nanje Sinani yamushyiramo neza cyane banyishyuye muri umwe akubita Sinani hakurya babiri hasi uyarebye iwawe muturanyi kureba kumva kana karabuye aho ba sniper bari bihishe dore ngo abantu ba Sinani ari hadi barerekeza amasasu bimeze bite sasa naje ngo kakwereke umuriro watangira ahantu haratogota dore ngaho ntibyibagiwe n'umumotari do uri sasu ibisasu icyasi we do sasu abantu ba Sinani hadi gusa Sinani we teramaze kugwa hasi tayari gusa ba sniper na mikino rekura rimwe ritwara babiri na mikino baratwitse bagira umuyonga du dore ngaba komeza kwirwanaho isoni babiri komanga igikopo cyumvishe ngabo fire aishe sare imunyamerika shaha dede shaha na hakana shaha dede kumba kana disi ko muri kakavuyo kose kana karahaguye akana kagahungu gata imyaka mitoya kateta kamenya uburyo intambara itangira n'uburyo irangira dore ngo karayigwamo ariko disi yo kureba nubwo ariko karabuye uri gukora ibiki ngura tugende kumbe yaracyarangare ko kana umva ngura tugende bagiye kotsa hano hakuno ntago nasiga kana tugende kumbe ugiye kubotsa dore hakuno hakundi ntande mahitamo kana kari karangiye aho bavuye neza nuko bokeje ntago Sinani ari hadi yapfa wenyine gutyo gusa intambara yabaye intambara bararasa bongera bararasa kumbe dore hakuno barakweka nyuma gatoya intambara isa nk'irangiye uwayirwanye wa musore turabona hakuno ameze nkaho ari kwinyuzaho amazi ngo abe igisore kiza nka Habibu barabiharanira nubwo njye ariko Imana yandemye se ugira ngo abandi ntibibavuna basore beza turi bigeragezo rero mujye mwihangana mwa bakobwa tugaruka hakuno sasa turi ku birindiro by'ingabo zo mu mazi z'abanyamerika ni mu majyepfo y'uburasirazuba bwa Aziya niho twagarutse ku birindiro bya Amerika ndetse n'aba musore ari ku rugamba umwe turamubona hakuno ni hari Hi baby. uraho neza baby kumbe yahise aza hakuno afite umuryango aba yarasize yatangiye kuvugana n'umugore Hey, sweetheart. umeze neza sweetheart umeze neza ariko ubundi Oh my god. nyagasani uzi ko ari wowe mbonye It is so good to see your face. ni ukuri biranejeje kongera kubona isura yawe Oh, you too. oya nanjye rwose kukubona nijoro rimanukiye gawe Everything good? I'm coming home for a couple weeks. umva harabura byibuze nk'ibyumweru bibiri ngo nze ngaruke mu rugo ngaruke ku rwambyaye Really? nibyo se Well, that's great news. That means umva ayo ni amakuru meza you cyane can be my +1. ni ukuri rwose nawe uzaba undi muntu ugiye kuba mu birori byanjye Plus what? ngo ndi muntu All right, you remember me talking about Darren Connor? uribuka ubwo nakubwiraga kuri karani My super rich client owns like a ni bazillion umukiriya nyine nari mfite n'uwakorana n'umubizinesimani different businesses, real estate, hotels, afite inzu afite nyinshi amahoteli ibintu byinshi n'umushoramari hano hakuno Casino. namenyanye n'umukire mugabo wanjye Yeah, yenda muzi ndamwibuka the one who wrote that stupid Get Rich book. ni wa wundi wanditse cya gitabo rya cyitwa ngo ikira Yeah. What was it? Why shouldn't you have it all? yaranditse ngo ni gute umuntu yaba umukire ndabyibuka neza cyo gitabo ndacyibutse He's opening a new resort, and guess who's in ni ukuri ayifite resort ni yandi tujya dusohokera tukarya amafaranga nyine haba hameze neza charge if he's super deluxe and afite business ya resort agiye gutangira hakuno kandi yamuhayemo akazi Invite only. ni ukuri ibintu bimeze neza cyane Who? harya ngo iki you're an ass. akowe ntabwo wumva ibintu Yeah, sometimes. rimwe na rimwe njya nirengagiza rega So how about it? bimeze bite Days of sun, beach. ibaze nyine turi aho hantu Beach. aho ndi mu kazi nyine kwakora kuri resort twasohotse njye nawe wagarutse Just- ibintu bimeze neza ni umugore nk'uko umuntu avugana n'umuryango yasize I was really just looking forward to getting back home. umva rwose ngiye kugaruka mu rugo I'm sorry, it's my job. Bad timing, I know. umva rwose nubwo nzandi ku kazi ariko icyo gihe nzayikizirikana Why don't you just Gabo, home? No, wait, look. You're my home. umva wowe ubwawe uri urugo rwanjye wowe niwe muryango ngira ariko ngabo Doesn't matter where. ndafite amagambo ubwira uvuga nk'aya Aya. niko kanya ngo uvuge ngo ubundi nanjye hinduzi
ugomba kumushaka ariko none se kumbi wakira aho ngaho disa bakwereka amasaha ko yakomeje kwicuma hari akaguruka twakomeje kubona ndetse ngo hari resort runaka ngira ahantu runaka bagomba gutaha ndetse barakwereka ikiguruka hano hakuno ni indege bibutse ko Farihana bari ku buhanga bw'ibyuma kandi akanuna karukanya gatwaye indege kandi umuhungu ari kugora ijwi ryanjye kumbe yakwereka wa musore yaratashye umugore we nguyu ngo berekeje ahantu umugore agomba gutangira akazi ngo ni resort nshyashya ngo yumukire dore ngabo barerekeye ni gutya turya amafaranga mwa abantu bavuga ngo ni narabuze tuba twagiye kuyarya naho ngaho tuyarira ni gutya tubarega none se mugira ngo nkore sinimba nakane ko kurya yo nakoreye bibaho se ntagomba nabuze naye mba ndi kwiyitaho gutyo gusa nkubutsa ngo kora subscribe nk'ibisanzwe barakwereka kumbe hakuno ngo umukere rashoye imari ngo hari ubucuruzi afite ngo nakarizote ahantu dusohokeranye tukajya kurya amafaranga gutyo tuyakurangiriza umwaka no kuwutangirirayo dore ngaho kumbe yakwereka bageragayo hano hakuno bavuye mu ndege baza gufata koroshye kuri resort hakuno dore n'ahantu basohokera ngaho umusirikare yatashye nyuma yo kumva urusaku nyine rw'ibibunda n'iki n'amasasu agomba no kumva akajwi gahoze nk'ak'umwana nk'uyu akamenya nyine ko na Nyagasani yaremye imitima ariko ngaho baby wahabonye se nahabonye uretse ndakwereka hakurya hari Right? wahabonye ni heza It's okay. nuko rwose ameze neza cyane dore ngabo wa musirikare ariko uziko kandi wowe batangiye gukina disabana kumbe Nice to finally meet you. nukuri birangiye nkubonye ni byiza cyane kuba duha undi mukozi wa hano hakuno kuri Norizot My gosh. Nyagasani man Cynthia, this is my husband. Cynthia uyu ni umugabo wanjye dore Joe, Robin's told me a lot about you. John bari barakumbwiye Joe bari barakumbwiye Nice to meet you. nukuri biranije kuba mpuye namwe Nice to meet you. nayo biranije kuba mpuye nawe nta kibazo Energy efficient resort in this part of the world. durahanga rwose twakoze neza cyane kugenda batembereza iyo resort yose aho bagiye gutangira business ngo bagiye gutangira uyu munsi nibwo bagiye kwafungura ndetse n'umugabo yataye mu gihe cyanya cyo nyine ngo ahantu hagiye gushyagiye bagiye kwatwika Impressive security. hari n'umutekano 24-hour armed guards and amasaha 24 n'abasekirite baba bari hariya hejuru security towers. rwose security ibintu bimeze neza cyane hano hari umutekano We're actually having our opening party here tomorrow. hano rero tugiye kwagira ikirori cyo gufungura ubucuruzi komedo ngawe You're going in. umva ngwino njye sinakwe ko ndindwa nyo mu mazi se ubu hano rwose n'ifi nizakora niyo yaze ingana gute bebe hano tuhabyarira umwana atazavuka atinya amafi hano tuhabyarira abazi koshyana ngo bebe hano tuhabyarire ni ku mazi nyine kugira ngo tuzabyara akana kadatinya amafi tugomba kubyarira ku mazi si byose Sierra, you copy? uranyumva ariko Affirmative. umva n'ibiki nyine gashyireho meze nk'utabyitayeho akana kari kiteguye ko bagiye nyine gupfundura akantu k'agasohoka ngo You know, I haven't seen you like this. nuko ntabwo nkubona umeze gutya nuko amasasu yarakwangije goko gusa ko narinzi ko tuje kugira none Well, since ever. Last one was bad, huh? wambwiye icyo wabaye tangiye kumubaza Yeah, it's just one of those sideways. umva nta kibazo nta birenze Anything you could have done? hari icyo sinakora byibuze ngo ucurure ukumere neza I don't know. I just got a closer look than I usually get. rimwe na rimwe njya mpinduka nyine bikamera gutyo ugasanga nahindutse ariko nta birenze You want to talk about it? ese tubiganiraho byibuze ndebe icyo nagufasha sibyo mukondwa kureba akana hakurya ku butwe ntitwabyara di Thinking about a change. umva wenda wampindura Well, gute nguhindure gute se nyine not to put ideas in your head, but dore ngabo you know, bagiye ku mazi ngo kugira ngo bazabyara akana kadatinya amafi sleeping up. bagiye kukabyarira hafi y'amazi urabazi You know, I knew there was some good reason I married you. bakuzi ko hari impamvu ifatika cyane kuba ngiye naragushatse nkakugira umugore bwiza irahari isa n'akazi ariko nawe I have very low expectations. ni ukuri rwose ntabwo ujya unsaba ibintu byinshi ntabwo nsaba iphone nyisabira amatushe bikarangira ni byose rega ngo ufite amafite ya byose It's so nice to see kumbi bakira arogoye afande someone's having afande baramurogoye ubundi a good time. ni ukuri rwose mbonye uri mu byishimo ariko uragira ibihe byiza afande Getting for you to arrive.
Darren kandi baramurogoye umukire yatejemo. Connor, this is my husband. Uyu ni umugabo wanjye nyine twari turi kwishimamo nta kibazo. Joe Linwood. Soldier. Nitwa Joe. Right. Uri umusirikare se kwari ko bambwiye? Actually, he's a Marine. Yego ni umusirikare wo mu mazi dore. Mpamvu abayanzanye hafi y'amazi kugira ngo. Right. Nice Hey. to talk with you. Umva ngwino tuvugane kumva umugore wa Fande dore ko umukira mutwara. Umva ngwino tuganire ku kazi. Fande nibwo yaje nibwo asohotse n'umugore umukire ngo agiye gupanga akazi n'umugore do. I'm getting 20 phone calls an hour. Some Umva ndi kubona abantu bamamagara benshi cyane b'abanyamakuru Reporter. kwa interview mfite ngo ngomba gusubiza kuganira n'abanyamakuru ku by'ubucuruzi. Sika ariko yakosha ni gutya nibyo musigana amazi. Nibyo. just please do Oh. your job now. Thank you. Absolutely. Umva ndakora akazi neza humura. Pleasure. Bye. Akosha. We need to replace the champagne. Cyagana ku by'akazi sikare gusa ntago baby nta kibaye ariko. Joe. Aba ari akazi. I like him. Uriya mugabo ndamukunze da ntazanyangirize. Back as soon as I can. Umva ndagaruka mu kanya bampamagariye akazi reka ndagusanga hano kambe nitabye bosi Fande bamusiga hakuru ni gutya bafata se mana we barabakurikira wari uzi ko agiye kwishima n'umugore bosi araje ngo akazi gatejemo umugore aratwara kumbe arakwereka ko amasaha y'icuma. Iyi ni episode ya mbere kugira ngo udacikwa izindi episode udakoze subscribe uzambura ntiwari warambuze se wambonaga agiye ibintu rega burya ni ukwirwanaho kumbe akoreka umugabo n'umugore wongeye guhuza batembereho bafata utu tunota bose batabarogoya badukoreshe barebe ko bazabyara akana kadatinya amafi wongeye kugutungura pfuka amaso oya kumbe aje kumutungurira dore ngo harafunze do muretse Hey. yewe hari usoma hakurya buretse mvugana nabo ninjye bamenyereye we wagena ibya komande bya gisirikare yemwe The resort, they said you could be booked. twe dukorera kurya kuri resort twajya ngo mudutize ku bwato turya ubuzima. Do tell. Mwebwe se hano harafunze rega we nahinje gutungura umugabo se Oh, come on, please. ni ukwenda kwinginze nyine A favor for ni you. ukuri dufashe cyane nyine byari ngombwa ko Oh, hell. okay ndabona canda bakuramo ibiceri mwe yagasha Soft spot of mine, I guess. ngabo shaka kugira akanya ngo bakajya mu mazi hagati bababwiye ko ngo haba amafi menshi kandi burya mbibira akabanga ngo iyo byariye mu mazi hagati ngo akana kavuka kadatinya ifi Not if burya ngo niyo karya ifi kadakuyemo aho burya ngo kayimira neza nta kibazo aho ndabarangiye Your choice. Okay, thank you. ngabo bamubwiye kujya gutoranya ubwato bakagira gute bagiye mu mazi n'iki kwereka Grunt? ngabo abagabo batangiye kumenya ko umugore ahitamo ibikoresho bakoresha mu mazi iki abagabo bo nyine nk'abagabo nk'ukuntu tumera nyine twe turabanza tukamenyana da kanamuha agasopatiro rero baby nzanye uriya no wanjye urebe gake ibintu nk'ibyo none se no kwivuganira Regular SF Ranger? ngabo Explosives. Engineer, I blew shit up. Powder monkey, huh? ngabo amwita powder monkey Once upon a time, huh? Joe. ngabo bamenyanye Joe? Church. Good to meet you. ngiye rwose ni caci kandi ni neza cyane kwa mpuye nawe Get you all geared. ndishimye cyane kwa mpuye nawe Yeah. mugende muryoherwa ubuzima mubyariye hafi y'amafi aho ngaho Does this mean you're not going to overcharge me now? Yeah. none nize kutanca amafaranga menshi nta kibazo ngabo ngo bagiye kurya ubuzima That's great, baby. ngaba gusa umusirikare nibwo yaje igihe kirekire nyine akimara n'umugore gusa umugore ari mu kazi hano nubwo bamuhaye utunota dukeya ukuntu boss agira gutya agateza amata ariko buretse utari wasoma na raporo wayimpaye ngabo umva sha mugenda mwikora ibyo mwikora urumva ka hantu ko wagira ngo se bamwe navuye ejo bundira niho exactly nahanga dukomeze mubwira ngo kora subscribe nahanga nimba udashaka kuzambura nimba ushaka kuzambura se ariko bundi komba nategetse nka kabya ndakwinginze wo kabya rekora subscribe umva murebe hari inyuma cyaberetse Oh my god. yewe nyagasani ma dohara cyaberetse hari inyuma urebe beretse ahantu hatangaje The maps until your fancy resort showed up. ubundi ubwo bajyaga gukora ino resort ntabwo harere ku ikarita rwose n'ahantu hagiye hakorwa nyuma Gets better. habaye neza cyane The other end of that beach hariya rwose inyuma hari ubuvumo leads you right back to your resort. unyuze muri ubwo buvumo uhinguka kuri ya resort yanyu nyine aho mukorera That in the Marine Corps, don't they? Difference between East and West?
umva umwereke nyine nuko uzi koga nyine umusirikare mu mazi. Ari ikibazo se bamenyanye mujugunyamo uriya ni umusirikare Rwanda. Ereka nsaga mbere bari kumujugunya nabi ubwo mfakaje nyiri moto nagusigarana yada n'ikintu n'agafande do bonye. Urakoze cyane. Ngaba basize hano ngo bagire uburyo barya ubuzima buhekenye ntibubahekenye. Dore ngaho mu mazi gore n'umugabo nyine atashye avuga ati no nakanya na baby mve mu rusaku rw'imbunda n'iki n'amasaso numva akajwi kameze neza. Baby hano ni heza do ngaba neza cyane. Akusigira ngo ndakurenza hano se oya nuke hano nanjye wandengeje twarwana oya hano njyewe ntase ngemba naje ndahererwa se oya do ibintu mu buzima navuga sinena nabigerageza sinena nabikinisha ugasanga abana y'imyaka 35 ibintu babinyuzemo birancanga. Ngabo ni umusirikare. I know who I married, Joe. Uwo nashatse ndamuzi neza ndamusobanukiwe Joe n'amagambo y'umugore. And I couldn't be happier. Kandi rwose nta kindi kinezeza uretse kwanga ufite ngaba nibyo se tubyarire ku mazi simbyo nokuri bababyara gute harya. Ngabo wari umwanya rwose w'ibyishimo, umwanya wo kongera gusobanukirwa ko ufite ubuzima n'umutima utemberamo amaraso y'urukundo nuko easy. Yeah, right. Hangane uzi ko ibyo avugaga aribyo bwavumo bugeza kuri resort. Ubuvumo banyuze mu wa mundi wa musari abarange ngo munyure mu buvumo murahinguka kuri resort. Ngabo aho bavuye nimba bakoze iki kubyanga binoga banyoye ku mazi hari ahantu ko amazi bavuyemo n'ukuntu nabonaga bayibiramo ntago bava batayasomye. Oya tunyira hakuno be Sorry, powder monkey. n'ukuri hano rwose bahingutse aho bashakaga. You wanna go back? Urashaka dusubireyo? I have a party to organize. Uyu munsi mfite byinshi ngomba kuorganiza nyine turi mu kazi nubwo turi kwishima. Mfite speech uyu munsi ndibuze ko organize ikirori kumbe mu kirori. Umvuze ko abanyamakuru bateye nanone yimereye neza cya boss cyatejemo. Ni ukuri rwose speech yagenze nabi n'aba interview yagenze nabi n'abanyamakuru kuko utaruhari. Ubwo ko Chevati nagomba kuvugaho ari umwe mu bantu bafite imigabane ikomeye cyane muri no company. Kutunera. Ni ukuri rwose ko ndajya ngo mbabarire boss ni ukuri nago nzongera. Mugabo areba atatawira ku mugore wanjye asaba imbabazi kikigabo kweri. Umva ibyabaye wangije akazi. Umva mureke boss avuga wibyivangamo. Great, G.I. Joe. Ndabona Joe urashaka kunsubiza se? What, you got an opinion? Urashaka kumpa igitekerezo mu kazi kanjye? Bwira umusirikare nafande. Kick my ass. Cyangwa uragira ngo turwane unkubitesha abasirikare dore ndabazi. No sir. Oya ntago ari cyo kingenza. Icyambere rwose ngiye nkora ibintu nabitekereje dubatangira gushyira mirano. Yari kubona umugore bari kumurengeraho bashyira amategeko. Umva nta cyabaye wirakaza boss bebe mbabara ndakwinginze oya. Reka mbikurikira. Number 1. Icyambere nakubwira boss. I'm sorry about that. It will not happen again. Ibibaye akanya kuba boss umugabo wanjye akubwiye nabi mbabarira ntago bizongera. Urebe umugore n'uwawe ariko agasaba imbabazi umugabo wanjye ntagazongera gukosa imbere yawe. Number 2. Icyakabiri nakubwira. The reason you're having trouble with the reporter is because impamvu abanyamakuru bagize ikibazo constantly ignore my nuko wirengagije umupango naguhaye ngo uganire nabo iminota 20 gusa. Umva wari kubaganiriza iminota 20 kuko ye batshatse kukujyana kandi ngo bakoze ibindi nkuko wivuye mukavuga ibintu byinshi nibwo babwira nyine ko iminota yawe irangiye kuko ufite byinshi byo guhisha akakanya. Ariko nyine ayo matiki tuyavuyemo reka dukora ibyatuzanye. You have an opening speech to give. Ufite ijambo ryo gufungura ibirori by'uyu munsi sibyo? Ngo tugende. Umugore wawe ari guturisha icya boss. Ariko shawe narashatse.
narashakiye Being friends, colleagues, and dore ngo kandi investors, I would like to introduce you ndagira ngo mbabwire aka kanya ko to our host, the chairman of Connor Industries, Mr. uyu nguyu rwose ni chairman wacu Darren Connor. abahe rwose cyababwira uyu munsi ijambo bafitiye kumva uko avuga ijambo hakuno ndagira ngo kurikira do avuga ijambo tayari afande yagiye afande we Ladies and gentlemen, you honor me. kumba afande we yamanutse uko batangiye ijambo wakwibaza ngo amafaranga ya boss na boss witwaje amafaranga bigatuma afande avuga ati ikirori cyawe ndagisize mpasize n'umugore wanjye wakwibaza ngo episode ya kabiri abimeze gute ntucikwe kura subscribe ciao bye nyagasana kundindire mwibutsa ngo kumenya icyo episode ya kabiri duhishiye ugomba gukora subscribe comment ugataho shya nyine nka kwa kundi ubundi ngenda hari naje sibyo se rega ndakwikundira maze ciao bye nyagasana kundindire